A broken hearts like broken tries. You can get all back together. Still lost with broken pieces. Still lost with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm ubwo cyetse nka byandi by'imiti abahungu basiga abakobwa kugira ngo bakunde cyane ubwo rero ibyo ngibyo kuroza yaba ari Brice kandi Brice yarambwiye ko atari wanduze ikigaragara cyo nuko mu bantu bose ndi gukeka baba barangiriye na Innocente nta buri muko Brice yambwiye ko hari umuntu ubakoresha nta ukoresha Brice na Innocente Ako reka nkubwira imbaha icyumweru mpamvu bakaba yasohotse mu nzu kwinjira mu byanjye nshaka kandi kugenda Nyambwiye ko ari umuntu bakoresha ubwo rero umuntu bakoresha nkeka ko yaba ari wowe kandi niyo yaba ari wowe waba ubashaka kumurikira nta nubwo wabicisha muri ubwo buryo rero ubwo ngubwo urumva ko niyo yaba ari ushaka kumurikira n'ubu tuvugana wahita umurikira ubishaka cyane sinzi impamvu rero wajya kwicisha hirya no hino ndabyumva narakoseje ariko nanjye urumva ko atari ngiye byari uburozi bwamwajishaka niba kuko twarafashe icyemezo cyo kubana nk'umugore n'umugabo bivuze ko twakundana ndi kwiyumva basura ndumva mbaye nk'umuntu w'umugabo muri Wese wa papa kanaka mano nyine ndumva nzayambyuka icyayi ndaje ko umukozi wawe hano yandi kuvuga nyine ndetse ko umukozi wawe ko abantu bari Maria baba wagwaje ko nzayambyuka icyayi cyahiye ahita mbyuka ishati yanjye bayiteye ipasi itanyemera n'ahantu ngiye nkahita ngaruka sinibaza rero impamvu twajya guhemukirana ngiye ngo hari ikintu ntari kumva neza ubwo ngubwo kumva nyine njye nakuroga kuko sinarinda guca muri ibyo nzi n'ukuroga buriya nanakurogera no mu biryo n'igiye gutekera cyangwa no mu myenda n'ibyo gufurira Brice nawe akakubwira yuko atakuroga kubera ko agukunda cyangwa se umubyariye hanyuma na Innocente bakubwiye ko afite undi muntu ukorera ko undi muntu wakuroga yaba ari indi yaba gukeneye hirya Zaba nanjye simbizi muri make n'impamvu nari basi wowe nimba umuzi umubwire Lyinda we urabizi ko bigomba kumufata byanyabyo akamera nyine nkuko tubishaka so iyo umuntu rero utangiriye miti iyo abyutse mu gitondo kugira ngo umuti we udakayuka nyine udapfa abyuka yohereza imitongero buriya aramutse ayiretse namwe bikarekera kubabaho na Lyinda yakongera akaba muzima so iyo yohereje iyo mitongero niyo ituma Lyinda aguma kumera uko dushaka namwe kuko mu muri iruhande nyine bikabagiraho ingaruka bafata gakeya ni nkuko ari umuntu wenda ubibategaza akabishira nko munsi y'urugi kandi mwese mushobora kubitambuka ariko mwebwe n'ubundi nukubagiraho ingaruka igihe gito mukumva mutameze neza ariko nyine yarabizi neza ko muhita mugaruka vuba bitagomba gutinda ntabwo nakubeshya urabizi mba nibereye hariya mu gikari cyangwa se nibereye kuri gate ntabwo namenye njyewe gusa imbabazi unsabye zo ndaziguhaye ko sinzi niba wemeye nyine niba uzinsabye koko no kumbabarira ukareka nkongera ngaruka mu nzu nini nkazajya ndyama nkuko naryamaga nyine niba nsabye imbabazi yega ariko mwabarira nanjye nyine numva ntabwo ari ibyo bikoreshaga n'ibyo bibazo byamwishaga none se wenda niba hari n'abandi bantu uzi n'abanabahemukiye nabo wabambwira nkasaba imbabazi none se ariya we mwaganiraga ibiki niba atari ibanga hariya nyine nawe yambwiraga ko ngomba gusaba imbabazi nyine ko nahemutse ariko ibyo ngibyo ni byiza bikubwiye ibyo ngibyo by'uko bakuroze nibo babimbwiye Zaba yakomeje kunyigenjera cyane nanjye nkomeza kwiva mubwira amabanga yose nzi ngo abandi ararengana kumbi yabaga ari kumva hazahera njugunya hari ikintu se wigeze ubwira Innocente kuri ibyo bintu by'uko ashobora kuba afite umuntu akorera
urebye mu tuganira na santaje mu gatutsi na emese we nta kintu yigeze abikubwiraho cyangwa wenda ngo abe yakunteranyaho cyangwa wenda ngo abe yaguteranya na Innocente ibintu nk'ibyo muri icyo gihe nyine wumva bari barakubaza peme nta kintu yigeze ambwira nta n'icyo gufasha se usibye kumba hafi nta kindi ibisa arabizi by'uko bari barakuroza shandi numva imbere mama ngiye kumubwira ibyo bintu byose mubwira ko nari yatangiye kuminduka ntabwo nyine ngo ntabwo ari burare mu rugo ariko ejo naza gusubirana neza gusa nyine nayimuciremo mu ncamake wamubwiye ko bari barakuroza we yagusubije ngo iki ntiyambwiye ko ngomba gukomeza ngasenga ibindi tuzabiganira ejo naza ubu kugeza ubu ngubu Innocente niwe utazi ko bari barakuroza gusa jewe rero aho ngaho nta kintu ngufashije ariko imbabazi zo nsabye ndaziguhaye ariko ibindi nta kintu mbiziho pe urabide rwose murakoze ko mbabazi ubwo n'ibindi none se mabuja mbere yuko ngenda nanjye nakubaza akabazo kamwe mbese ubwo gahunda ufite kuri iyo nzu twite n'iyi Zaba rero nakubeshye ntabwo ibi ngibi nakubwira ngo ni ibintu byo guhukira ngo mfite iki ngiki none se mwanzu y'iki ubwo n'urumva njyewe na Ariya na Yamenye twaricaye twanzura yuko ubwo bivuze ngo ni ugushaka ukuntu duhimbira Bruce tukamufungisha Nibyo ngibyo nyine ndi kuvuga. Okay. nzaba mbikubwira Zaba ibyo nashaka kubaza ni ibyo ngibyo ahandi isubije mu kazi nta kibazo tuzakomeza turimo tuganira kandi wakoze cyane kumbabara no kumukanika amatwi saba urakoze mabuja gusa wirinde nyine inda yigeze muri ayo mezi akenshi bimeze nabi saza urakoze isubire mu mirimo yawe sawa murakoze none se ubwo ibi byo gukomeza gukora hano mugiye gushaka umukozi ku buryo nazabivaho nta kibazo rwose ndaza kubyitaho sawa icyo gihe Zaba yahise abyumva neza ko nta makuru ahagije mfite ku mugambi wabo baboneraho gukomeza kunkuraho amakuru A broken hearts like broken tries. You can get all back together. Still lost with broken pieces. Still lost with all pain. Kuri iki gipangu cy'umutuku gifite n'amatara ese uriye ko nakubona Broken tries. You can get all back together. Mabujo. Tukaganiriye hano se ko ntacyo byari bitwaye. ko iki udashaka ko makari bibaho Kubera ko mfitamo abashyitsi hano kandi ntabwo nshaka ko bamenya ibyo nkora. aho ubundi utaha ariko nanjye ndi ikigoryi guha umuntu akazi utazi n'aho ataha ubwo si inyambura Oya. Yenda umwizerwa mu kazi k'umuntu yamaye akazi kiwe ngomba gukora nk'uko byakwiye. Ntabwo amahanga ariko nyine harimo abashyitsi kandi urumva kugira ngo tuganire gahunda harimo abashyitsi ntabwo byaba bisaba. Ubundi njyenyine ariko ibishuko bikanga bikagukorera nakomba ntagize ko nkunde njyenyine ariko iminsi ibyo tubireke harya ubundi murimo amafaranga angahe Mwasigaye muri 50. nose wowe utekereje neza nk'umuntu ufite ubwenge ugakaraga ubwonko bwawe urumva 50 yakwiye Kubera iki samva ko adakwiye. wakoze iki ubu ibyo nabatumye gukora nibyo mwakoze Akazi kose nagakoze. ese ko nagutumye gukora akazi uri umwe bikansaba yuko nzana mu nde nuko wari ugashoboye Ibindi ko nashoboye. kubera iki nazanye undi Nenda bwaro. ese mu bantu twari dufite bagomba gupfa hapfuye bangahe
wayigenge aho se mabuja ko wari amaye akazi ni ngombwa ngo mene amaraso cyambere icyo mwamamagare kugira ngo nkore nagikoze wakoze iki cyari ngombwa no kubatera ubwoba kugira ngo batazabavumba wari gutera ubwoba nde nagutumye kugira ngo Lyinda atamenya ibijya mbere none ahubwo yaranabimenye hari n'ibyazi mutazi cyangwa narabishiraga nawe akabishira mukajya kumushakira andi makuru ubundi mabuja ni nubwo mbizi ko ari bamaye akazi bakaba banyeho Zaba bamaye akazi akaba ari gukunda sinzi ubu none ugiye kunyigisha no ngutumaho cyane kigo gise ko nagihaye akazi mwarabishoboye niyo mpamvu uje kwirebera niki cyabananiye halo Lyinda makuru ni sawa igiye kumamagara ise n'amahoro kare ntabwo ari amahoro kabisa Lyinda yagenze gute gusa uko bizi ngende mfa kuguhamagara gutyo uko niboneye amakarita se ko batari kuri telefone hande Zaba na Sante inde aricyo mu mvuze gutumvirije oya buretse gato wayige uziranye na Innocent wowe oya Lyinda ibyo bireka aho gusa nko kugiti atari kuri telefone inde se Innocent muraziranye ntaho hari ukwica rese iyo uteye ubwoba bikanga ukora mabuja nta akazi kanjye kari ukwica kari guterwa kandi nzi ko nabikoze neza ahubwo rero akazi wakoze nta nubwo gakwiye n'ibihumbi 150 aguhaye gakwiriye 50 ahubwo ngarurira bisobanuye iki ngarurira 100 ryanjye rese ubu wakoze akazi nagomba gukora nagakoze nabateye ubwoba kandi n'umwe bigize amafaranga uracyashaka ndahakeneye cyane tuhakuze iki kibazo mu mutwe usubize ko nayo nzavamo wakoze iki akazi kari gutera ubwoba ntakuzi none se niba warateye ubwoba kuki byakomeje bikivanga muri make mpa nkurugira ati nakoze iki kana mukanze ntabwo yavuze iki byagenze uko wayige bantu ndi Innocent muziranye oya ibyo ngibyo Lyinda bireka ibyo ngibyo n'ibanga ryanjye aho kujya nimereza umuhungu niba nshaka cyane shabanze umbwira Innocent mbabeje umbwira Innocent muziranye Lyinda wamba bari ndakwinginze uko bizi nyara umutima w'ingira abo bahungu njyewe n'uwo mukobwa baramfitiye amafaranga kandi njyewe ndayashaka cyane urabizi njyewe nakugereza amafaranga se noneho yikika ubuzima bwanjye ariko njyewe ubaka kandi njyewe situation iragoye cyane wamumaye koko kumushaka cyane bagufite amafaranga gute se kandi nayo numvishe ngo undi ngo baragufunze nyine baramfunze ariko njyewe ni gahunda njyewe zanjye nabo tugomba kuba tuziranye so rero njyewe baramumpereza ko ndamushaka cyane kuko namuhamagaye inshuro nyinshi yanze kumfata kabisa none se wayige uretse gato njyewe banze umbwira ahantu uzanye na Innocent ayo mafaranga bakuye ngenda yaguha mwongereho n'ayandi ikibazo cyo hariya mwashakaga ko mutera ubwoba namuteye ubwoba nuko kandi nzi ko ibyo byose nabikoze neza haje kwivangamo n'undi kandi uwo waje kwivangamo byatewe n'uwo twari turi kumwe Breeze hari nawe wamamagaye akamuza none se wowe ko akazi kawe ari ukubafata bose wakoze iki njye ndashaka kumva ikintu cy'ingenzi wakoze gituma nawe 50 yashaka icyo nakoze yari kubatera ubwoba kugira ngo bavuge barabuze byakoze habuzemo ahubwo hari kuma feedback yo kumenya ngo ibyo byararangiye niyo mpamvu akakanya ndi kubishyura icy'ingenzi ariko Zaba yarakubwiye ko umuntu nashaka mu nzira Lyinda ibyo wari ubizi yambwiye ko ari gukangara nagaho gushaka Lyinda ntabwo byoroshye ariko please babara unyumve wamba bari ukanyumva wamaye Zaba shawige wambaye ukambwira ahantu uzanye na Innocent kweri ariko si uko ku mana yanjye ubu nawe ugiye kurongora kweri ariko reka mbanze nkubaze uko bizi ko twiga uri mama wanjye aho nigaga uri mwiza uko bizi wajya kubona umutima w'ingira njyewe shawige ibyo ndabizi ngaho nyine niba ari umutima mubi bagiraga uki ufite umutima wa kera mwimbwira ahantu uzanye na Innocent none se kuki isi mani ishobora guhindura umuntu gutya wambaye uwo muhungu kweri wambaye kweri yaretse kumbabaza kweri please none se nanjye wambabariye ukambwira ahantu uzanye na Innocent sapakora ariko ndi umuguhe na Innocent ushaka nawe nkajya kumukubwira kandi byakazi kanjye nawe kari guhura na Lyinda ko Lyinda naganze nanjye simuzi gusa nari kujya Lyinda kumutera ubwoba mubwira none se ko wamenye Breeze niki cyatumye utamenya Lyinda Breeze kumumenya nuko rero wanzanye muri game kugira ngo mwanga barimo kubabangamira mubabangamye cyane ariko urabizi ko wari ubangamye cyane ari Lyinda niko Lyinda koko wambabariye wamaye Zaba kweri nanjye mbabarira rwose umbwira ikintu muri gupanga Innocent na Zaba bose ndaguhereza sasa rero njye reka mubwire njye abo bakaritasi nabakoreye akazi ngewe niba muri gereza kabisa akahe kazi se njye nta kazi kanjye njye nabakoreye ngewe kugira ngo ngewe nanjye nuko nanjye nakwibeshaho mwana si byo sister ariko mwana
reka nkubwire sibyo ibi bintu birababaje gusa njyewe ibi bintu bidakunda ngenda nawe ndabona rwose njyewe ndibuze kwifatira icyemezo kandi ndagifata kandi ndafata icyemezo kigayitse pe so mbabarira njyewe umwomereze rero kabisa rwose kuko njyewe nabakoreye akazi kandi agakoze neza njye nkeneye amafaranga aka kanya rwose mbese wege buretse gato yambaze mubaze mbwira n'ibindi byose wabuze sasa rero Lyinda mbabara urimo urangora ibyo nabakoreye nakoze akazi nari nshinzwe so icyo nyine njyewe ni amafaranga nta kintu kandi ikindi kintu nubwo warumbeshye ndabizi ko Lyinda muziranye ahubwo yenda wanze kumuhemukira ndabizi ko muziranye kuva kera yenda wanze kumuhemukira uzanamo ibyo ngibyo by'inshuti zawe none kuki warumbeshye yego mabuja erega Lyinda kuba tuziranye ntabwo byari kuba ko nari kwica umugambi kubera ko mu kazi nkora ntabwo nshyiramo turazira none ko warumbeshye se ngo ntawuzi reka tubyoroshye wintera stress ubundi reka tubyoroshye ibyanjye nawe reka birangirira sibyo birangire se n'amafaranga mbonye aho utanera ubujiji ukansubiza nawe naguhaye cizawe cizanjye ubundi maze kubona ko ikosa nakoze ibintu byajya kubizanamo abantu benshi ubundi nsigaranye n'igihe gito ngiye kubakura mu nzira mwese umwe kuri umwe ndikorera ahubwo twubahane caha ngaho sinzongeye kubona mu nzira zanjye niwe mereyeho niyama vuba mbese wegera mubaze gato kandi usubize umbare umugeze ukuri Innocente yaguhaye ikiraka akubwira yuko numara gukora ku kazi akubwiye aribwo azakwishyura cyane rwose nase ubwo wumvaga ngira akazi njye naragakoze icyo nyine njye nta mafaranga kakandi ngo nta kintu ngiye mvugana nawe sibyo ahubwo urimo urambarira umwanya kabisa sawa turi kumwe umva nyine mubwire umutima umenitse urimo urukundo wihanganira byose now I'm fighting depression can't let it get the best of me. Hello? Uri he? Ndi mu rugo cyo. Okay, ndasohoka usanga hano kuri gate. Uri ku gipangu? Kuri gate nyine urashumva ari hano. Can't let it get the best of me. Santi meze ute? Sawa. Meze neza? Sure. Ese umeze gute? Nanjye nari ni sawa. Ubu ni sawa tu n'ibibazo turimo. Ibihe bibazo? Akundi mwana ugira ubwenge. Injira. Urifata umuntu akaguha akazi akarenzaho kugutunga no kukugaburira ibintu byose warangiza ukagenda ukavuga umuntu w'umugabo urukundo ruragufata rukakugira imbwa ukavuga diri abantu bose baba bafitanye impangu yacu yose ukayishyira hanze ni byiza ntabwo bisanzwe kuba waba winjiye hano ndabizi ntabwo bisanzwe ariko ntabwo ntakunze ndashaka tuganira none se ko ujya utamamagaye noneho ngo ngusange muri salo nyine byabaye ngombwa kunza hano yantangaje cyane kuva twagera hano bwa mbere winjiye muri aka kazu kanjye ibyo byihorere hanyuma ndashaka kubaza kubera ko imaze iminsi mwigenga nca hirya no hino ubizi neza ibintu ndi kubaza ukanga kubinsubiza wabitewe n'iki Sino sako numva uri kuvugira mu migani ibi ni ibiki wambwiye neza ko nahita nkubwira byose wahita umbwira byose se ndashaka kubimenya wakoze iki ntabwo ubu ngubu ari wowe wagiye kudutamaza ibintu byose ntabwo biri gupfa kubera amagambo yawe umuntu w'umugabo ugira amagambo wagiye kubwira abakobwa ngo wakunze kabaye byacitse sibyo ninde wabikubwiye kandi ikibabaje n'uwabimbwiye cyangwa ikibabaje n'icyo wakoze harya amafaranga yawe barayaguhaye gusa nyine nabonye nyine wari warantereranye ndikumva ariko
gutererana Zaba ntabwo yarahari none kuki mutaganiriye ibiki kandi bijyanye n'iki kugeza nawe mubwire yuko hari abantu bari kwishyurwa ngo batere inshuti yanjye ubwoba inshuti zanjye ubwoba ubizi neza ko abantu bahari ubizi neza ko ukorana na Innocente uzi buri kintu icyo ari cyo cyose wowe nyine harya ubundi ubwo amafaranga yawe yose warayibonye oya ntabwo nayabonye byagenze guteze nyine narabasabye yuko aho kugira ngo umereze ari amafaranga ko yari makeya basaba kuba naba turi kubana mu nzu ko ntacyo yari kumfasha yari makeya cyane none se ko wamenye yuko kuba hano biba bigufitiye agaciro kuki wabaye ikigori igihe ugeze hariya uzi n'ibindi iyo uza kumenya yuko bino bintu ari ingenzi kuri wowe wari kumenya yuko hano bagutunze ugafunga uwo munwa wawe noneho ubu ngubu ngo ntago ngo nyiri umugome ngo uri ku ruhande rwanjye ngo mabuja wanyu ngo nanako Innocente ubiri inyuma byose ndabizi ese amakuru yose wayakuye aho ngaho ntago hakureba noneho reka nkubwire ibyumweru 3 ni byinshi kuba washatse ubu bintu biranahindutse kuba washatse ahantu ugenda ukajya kuba urumva ukaba wasohotse hano kweri wambabariye koko bari wese kutambabariye ujya kubunza amagambo ushaka kunyirukana koko noneho abo wagiye kubwira ubwo baragutunga ibyumweru 3 ni byinshi umpashe ugasohotse hano nibikunanira nzazana abayobozi bagusohore nabi ibyo se birandeba iyo uza kumenya rero yuko ntawe ufiteho kujya wari kugira ubwenge basi wamaye amahirwe yawe hano nta mahirwe arimo ubu ngubu ibintu byose byahindutse ngiye kuza mbyikorere nuko nyine yenda nabaye mbihisheho akanya gato kugira ngo mbaze nke muri ibibazo nari mfite ariko iyo waba mpari wowe nawe kuba naranakwisha kumba mbona nta bwenge ugira wowe nawe kuba narakwisha kugira ngo nyicire ibintu byanjye yewe nkorana na Innocente shawe kwigira gutyo ndabizi ubu ngubu nta kintu kimwe nazi ahubwo ikintu gisigaye ugiye kumbwira ibintu byose uko bimeze kuko nawe mu mutima wabizi yuko ukurura kuzi nta kintu nkorana na Innocente sinjye ntabwo nkorana na Innocente dukorana iki Zaba wimbeshe kuko ibintu byose ndabizi ko ukorana na Innocente ndabizi ko ari nyokobuja ndabizi ko mwishyura abantu ndabizi ko ari abo mutishyuye ndabizi ko ari amadeni mufitiye abantu mwatumye akazi bakagakora mukabambura byose ndabizi